hari ukwibaza ngo mbese ubutegetsi buriho abanyarwanda biyunga kuregwa jenoside n'icyaha gikomeye byemerera inzego z'ubutabera kuba zata muri yombi ubirezwe agafungwa mu gihe gikurikiranwa ariko ntibisobanutse ukuntu abantu bamaze imyaka 27 aho ngaho barabaye mu manza za gacaca bashobora gushinja umuntu bari bari kumutarigeza ahunga ubutegetsi bugahita bumufata bukamufunga butabanjiye kubaza neza aho bari bari muri iyo myaka ishize banyarwanda banyarwanda kazi uyu munsi urayeneza Gerard abaye umwere imbere y'abanyarwanda ariko se abamubeshyiye ibi byaha bakamusiga iki cyasha cya jenoside bakaba bari bamwifuje gufungwa igifungo cya burundu ubutabera bw'u Rwanda bwadusobanurira icyo bazahanishwa niba umuntu ashobora gufata mugenzi we akamubeshyera icyaha kimufungisha burundu cyangwa kikaba cyanamwicisha kuko gufungwa burundu bisobanuye kugwa muri gereza iyo bigaragaye ko yamubeshyeye niba amategeko y'u Rwanda yuzuye uwo muntu ahanishwa iki Urayeneza Gerard yasizwe icyasha ninde ugomba kumuhindishiza akababaro afunzwe imyaka 2 yose arengana ninde uzamuha indishyi z'akababaro z'icyo gifungo ibi bibaye kuri Urayeneza Gerard ni ikimenyetso cyerekana ko muri gereza huzuyemo n'izindi nzira karenga urakoze Jeanne po urakoze kuri ubwo butumwa bwiza utanze yewe iki kintu cya urayintu byo kushaka kujirisha abanyarwanda cyangwa se umukino wa FPL ngo ugumeho ariko ibiturabimenyereye ntabwo ari igitangaza rero ahubwo abanyarwanda niba kanure bayacaneho nyine ya mvugo nyine bayacaneho kugira ngo bitazakomeza kuba uko nguko ihishemo byinshi cyane mukomere cyane ndabaramukije inshuti za makuru rero nkuko bisanzwe ndagira ngo tuganire ariko kandi hari ibintu byinshi cyane bibera muri kiriya gihugu kuko simbizi niba ari igihugu yewe mu byukuri ni igihugu ariko cyabuze amahoro kubera agace gato k'abantu kubera ko hari abarungurutse abandi basanga k'abandi nyine n'imbeba nkuko babivuze noneho babayobora uko bashatse ntabwo ari ukubayobora kuko iyo bora ikintu ariko ni kuyobora werekeza mu rupfu niko nshobora kubivuga niyo nzira nshobora kubibonamo kuko iyo urebye ibintu abanyarwanda bakorerwa ku isi y'Imana nta handi hantu byigeze biba ntaho iki kibazo cya Urayeneza rero ntabwo ari Urayeneza wenyine ntabwo ari we wenyine ukorewe biriya ahubwo nuko ari umuntu ugaragara ni nyota ni star ko mujya mubivuga muri za ndimi zaba gashaka buhake ariko kandi hari ikintu kibyihishe inyuma ndibuka neza ko bafata Urayeneza bari bazi neza ko icyo bashaka ni imitungo ye narabwiye ngo ndi gukora indirimbo mu nyamwanda wacye nago ndi kuzikora pe ndi kuzandika mpera n'imperuka zizasoga ibyo kuririmba none narabibonye byinshi cyane Urayeneza ni urugero rumwe mu ngero miliyoni z'abanyarwanda bari mu magereza Urayeneza Gerard yazize ibikorwa bye yazize ko ari umuntu wakoresheje umutima nama agakoresha ubumuntu n'Imana ikamwunganira akagira umutima wo kwita ku banyarwanda umusaruro ukaboneka babandi rero ba rutema yeza ati ahangaha naho twariye inkoni dufite ni genocide niyo tumukubitisha aka kanya bamugize umwere bamaze kumugira ikimuga bamaze kwanduza izina rye bamaze kumutesha umutwe n'umurongo na business zose zipfuye ngo ni umwere banyarwanda ibintu dukomeze tubirebe ngo umuntu bamugize umwere gusa gufata umuntu ukamutamo ukamufungira habi abatangabuhamya abashinjura bose ukabima ijambo ukabica abandi ukabafunga abandi ukabuza uburyo kubera ko ushaka kwambura umuntu imitungo nta kindi kintu Gerard Urayeneza yazize nkaba nibaza impamvu ese koko bwa butabera kuko mumbwiza ukuri n'uwakwihangana n'uwava ngo hari ibyo yabembereza n'uwava ngo hari ibyo agiye gufunga amaso
mumbwize ukuri nama miliyoni angahe y'abanyarwanda imiryango yapfuye nabi hejuru yakarengana harya ngo barapfubye ubuse mumbwize ukuri ni yihe ndishi yakababaro uraye neza ari bubone ndetse nabandi basa nkawo ubutegetsi bw'amabande reka mbabwire niba urwanye nibandi ugomba kurwana umunzi ibande bikoresha ko ntabwo abantu bazakomeza kwanga baratinya amategeko mpuzamahanga ngo baratinya ngo amategeko bagenda bagakora hariya barangiza niba yakurikiza mumbwize ukuri ubu bucamanza niba ari ubucamutwe niba ari iki koko ubu hari umuntu ushobora kongera gukangwa n'ibintu n'imanza za genocide hari umuntu ushobora gukangwa ushobora kubishyira no ku mwana wavutse akakanya babidushyiraho none murebe ngo umuntu bamugize umwere itegeko rigena iki ku muntu washinjwe ibyaha bya genocide mu gihe bigaragaye ko ari umwere itegeko rigena iki ubwo azatahe ajye ntandwa tuzi ko bamurekuye nibo bamugaburiraga icyambere tubaze ko ari abaruzi nabicanye aho ejo ntazaburirwa irengero bikabirangiye ese urayeneza we hari agati mafite ko kwirirwa asaba ariya mabandi indishyi z'akababaro azaregera he azarega nde icyo nizeye cyo nuko nzi ko ntabya zirigwa asaba bariya bicanyi ntacyo zirigwa asaba bariya bajura igikuru nuko abanyarwanda ari bagomba kwibohoza mu magereza huzuyemo miliyoni zaba uraye neza mu byibuke neza yewe aho narindi bacizo manza zo guca abantu imitwe byabaga byapanzwe hari umusaza nibuka witwa Petero muhitira uwo musaza bamukatiye imyaka niba ntibeshye nari 2027 yakamamaso we wenyine impamvu ndi kumuvuga nuko ni umuntu twari duturanye ni umusaza nzi mu muryango ni umusaza nakuze mbona ariko bamushyizeho nyine ibyo bagomba kumushyiraho izo ntore zirimo abo bo muri FPL icyambabaje nuko umuhungu we wo kwa mukuru we bari bamwambitse nyine bya byenda bambaraga niba ari amakanzu niba ari imigozi yo kubaboha ngo by'inyangamugayo niba ari ibiki yari akuriye inteko neko yanzura ko bagomba gukatira se wabo nyine iyo myaka umusaza wari ukuze ntabwo njya mbyibagirwa rya abantu bajya bibwira ngo ntabwo mba iwacu mba mubwiye amateka yaho yose ndayareba buri munsi ndabyitegereza nkareba akarengane nkareba ingorane uwo musaza niba akiriho niba atakiriho ntabyo nzi si uwo gusa ntanze urugero abana babuze ubuzima babuze epfo na ruguru abagore bataye umutwe byayobe niba abagabo bazafungurwa babaye bapfakazi ntibapfakara abana babimfubye biranga birapfuba baba ibintu ndashobora gusobanura ntabwo ari abangaba gusa tumaze iminsi tubona abantu bafata bakagenda bakabashyira mu myobo igihe cyagira ngo nimutahe mumbwize ukuri barangiza ngo hari abarwanya leta ngo hari abapfobya genocide niba ari ukubazandike ko ginyipfobya nk'inshuro igihumbi rwose ntabwo byumvikana ukuntu ushobora gufata ikintu nka kiriya cy'amahari ariko babikoze babishaka nibo bayikoze n'abayiteguye hanyuma abanyamerika n'abongereza babajya mu mugongo urababwira ati mwe nimukore uku kugira ngo bari abantu bacecekesha ubundi tubone uko twiba Afurika bigorye aka kanya ntabwo nzi neza umubare w'abantu bapfuye bazize ko imitungo yabo FPL ishaka barangiza bagafungwa muri ubwo buryo ntibanakatirwe ntibagirwe n'amahirwe yo kugaragazwa ahantu bari n'amagereza barimo ubundi bakagwa iyo ngiyo bikarangirira harya ngo abantu bazakomeza bacike kugira ngo barambe kuramba si uwarapfuye uhagaze bimaze
Iki reka nkimukeho nkuko nabibabwiye rero ntabwo nshaka gutinda cyane nkuko bisanzwe ariko kandi reka ndebe ikindi kintu ari ikindi kintu gikunze kugaragara muri ibi bihe muzi neza ko niho FPL inkotanyi bagira batya bakavuga ngo bagira batya ngo ngo bataburiye imibiri yabishwe muri genocide iyi mibiri muri munsi ivuka buri munsi abantu baratanze amakuru mwikusanya makuru iyo mibiri vahe banyarwanda ngiki kintu ngiye kubabaza iyi mibiri vahe ni mibiri y'abahutu bitwa buri munsi abashimutwa bari rwirengero abataza amagereza baguyemo ngibyo aho bafata nijoro bagacukura ibyobo bakabishyiramo bamara gutaba bavuga ati bituzabita buri gihe iki n'iki none ndi kwibaza ngo ibyobo none bitahiwe biri hehe barongera baduteke iyo mitwe twarabibonye akarorero bavuga ko ngo bataburiye imibiri kwa simbizi niba ari Nyamirambo niba ari hehe ndabyibuka neza umusaza simbizi ngo waguye muri gereza bamushinja ko ngo ibyobo bicukuye ngo basanziwe ngo ni ngo n'abantu bahaguye ngo nabisobanure kandi ari inkotanyi zisha abantu zikabarundamo ko tuzakomeye duceze kararya ngo turi gupfobya niba mu bapfobya bavuga ukuri uwavuga ukuri kaburi gupfobya bazabyandike babindega ibyo bantu ngo bakomeze bacejeke bayorwe n'ishyaka ry'ikuzimu aho kwa simbizi byagenze bite ese noneho ahandi kwa simbizi uyu mwaka haravaye ndabizi neza ko ari ibintu bakora nk'iki cya uraye neza bagikoze mu rwego rwo kugaragaza ngo hari abandi bajya bari ariko ni isoni bagira ni ikimwaro se nta kimwaro bagira ahubwo nuko biteguye bari gushaka uko bareshya imitima y'abacitse ku icumu cyangwa se y'abanyarwanda muri rusange ngo nabo n'abantu ntabwo ari abantu kujye mu bantu ashobora kwishyimba bakaba ngo uraye neza ngo bamufise sindimo ko ibyo yahombye akarengane yagize yagiriwe ninde uzakishyura banyarwanda mucane ku maso ubungubu ntabwo ushobora kongera kuvuga ngo hari ibindi ibyobo by'abande bande bisha abantu ko abo tuzi bica abantu muri ubwo buryo ari FPL inkotanyi ibi bintu rero simbi zantu bizarangirira mu gihe dukomeje kurira gusa sinzi ko bizarangira ikindi ejo muzumva ngo inka zo kwa runaka zatemwe nande indi uzaba wazitemye inzibutso bazitayemo amagrenade bazitwitse bande ubwo burinzi mukora mu mwaka wose mukabukora abaturage mukabicara ku mutwe mukabanyaho mukagira gute mu gihe cy'ibi bihe bya genocide akaba ariho musinzira biba byagenze bite ko ari nako kwezi kwanyu ko gukora amaraso ejo muzatubwira ngo wacitse ku icumu ngo yahotewe ngo wacitse ku icumu ngo imyaka ye yaranduwe wacitse ku icumu inzu ye bayigize uku wacitse ku icumu imbwa ye bayigize uku wacitse ku icumu ihene ye bayigize uku wacitse ku icumu simbizi inkoko n'imbeba zo mu nzu zakomeretse ko muzatubwira ibi bintu byakagombye guhagarara iyi mikino turayirambiwe ikintu kimwe abantu bagomba kumenya nuko aba bantu isi yose yamaze kubamenya nta muntu FPL yawe ikibeshya keretse nyine udashaka utabona ibintu babandi nyine bambona bihita nyine bibereye aho ngaho ariko ibi bintu birangira iterabwa ryo mu kwa kane rirangire kujya kwibuka ari ukugira ngo mujomba abandi bikwasi cyangwa se mubabekera ibyaha babandi yewe baramfashe yewe bangize naho hantu utahaza utarahigeze kandi abacitse ku icumu baraburara iyo baburaye ninde baririra aho bacitse ku icumu barara banyagirwa bacitse ku icumu batagira kirengera bambaye ubusa bahabwa agaciro imbere ya mikoro gusa na televiziyo ibi bintu byakagombye kurangira bikarangira burundu ntabyo kwirirwa mubeshya abantu ngo byagenze uku ngo bimeze uku ngo hari ubundi buryo oya ibi bintu nibirangire
ibi bintu nibirangire kubera ko bitari ibyo ngibyo abantu bose bazashira bitwa bera ariko barenganijwe ninde uzabishyura ninde uzabishyura Banyarwanda Banyarwanda kazi icyo narimba tangaje muri aka kanya cyangwa se mbibutsa neza umenye ko kwezi ni kwa kwezi kwa shitani ni kwa kwezi kwa FPL ibi bintu byose mu byumve ni hagira ubazana inkongi y'umuriro ngo batemye inka ngo bagize gute ngo basanze ngo ibintu ngo abantu ngo bitwikirije ngo bica ngo wacitse ntiba buri byo bakora mwarabibonye ibyo bakoreye cyuma ubu bazanye urayeneza kwa ngo batujijishe byinjire mu cyunamo ibindi abantu noneho basamari mwitonde kuba urayeneza afunguwe ntibivuze ko cyuma arenganuwe kuba urayeneza afunguwe ntabwo bivuze ko amamiliyoni aborera muri gereza arenganuwe indishyi y'akababaro tuzayihereza mu gukuraho ubu butegetsi nta kindi kintu rero narenza kuri ibingibi murakoze mugira amahoro y'Imana nari mbonye akanya gato cyane kugira ngo mbaganize ku bijyanye n'ibyo nibaza ku buzima nk'ubu ngubu abanyarwanda babayemo ubwo turi kumwe ariko muri iki cyunamo mwitonde mucane ku maso nka ya minsi mikuru ko njya mbabwira murakoze mugire amahoro y'Imana yari umukunzi wanyu